저 그냥 너 있잖아 어떻게 했어? 1, 2, 3, go! 치키비 치키지 치키비 치키지 치키비 치키지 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 치키비 치키지 아 어쩌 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 우와 치키지 할렐루야 아멘 이만 아트퀴링이에 니만이 피투와 샤고고 인드라마테이크 감바오 함야보구피 할렐루야 nakoreye ubukwe hano muri Kenya tugirwa amahirwe yo kuzara umwana wa mbere tumaze amahinga atatu tuzahe uyu muhungu w'icyanga shiro kemi stand up please uyu nguwe icara papa God bless you noneho deadline bari baduhaye inzu kuyisohokamo igera tutarabona indi madame asohoka ku iduka kugura amata yiruka cyane murumva umubyeyi ngasohoke landlord araza ngashike afungira n'umwana mutumunzu afunga umuryango ndashaka kubabwira imana ihindura amateka hari igihe tuba tunyura mu bibazo tukumva ko ibyo turimo bitohinduka noneho ngamare kumufungirana madame arampamagara ndaza ngo dushike landlord aratubwira ngo simfungure tujya kuri polisi kubera yuko turi impunzi ngo dushike kuri polisi turatsindwa abari twebwe duhinduka banyiri makosa umva ko gahinda kumubyeyi imana yari iri hehe icyo gihe twageza dutarama tukajya kurara mu ikanisa twagera mu nzu tukaburara ejo tukongera tukaburara hari akazu kamwe twabagamo hari ahirya twari abasore 12 mu kazu kangana nk'uko noneho umunsi umwe turagenda turaramya ngo dushike imuhira tubura icyo turya hanyuma ijoro nyine rirakeye namwe murabyumva ngo buke umumama umwe arampamagara ngo hari ibitenga afite byo kugurisha ngo none niba nubaza abanyakenya ba banyakenya barabigura ampeza mu ijana tugura sukuma wiki n'amakara turateka murumva imana imana ni imana izihindura amateka haleluya amen ni imana izihindura amateka twarabibonye amen kandi guhinduka ko amateka yacu si ukuva mu nzara turi mu guhaga ahubwo ni ugutunga kristo muri twebwe watumye no muri ibyo bihe twishima tukagira ibyiringiro byo kuzabona ibyiza turimo none umunsi umwe aho naricaye muri Holland haleluya kerugezora noneho ngarura amateka nibuka mu mwaka wa 1998 uko muri kubona abavandimwe n'abavyeyi bacu turi kumwe hano twanyuze mu bihe bikomeye cyo kimwe namwe umugoro umwe hari ku minsi 15 y'ukwezi kwa kumunani hari ku munsi w'iposho bazanye upapa muri kubona bamwambuye imyenda bamuhambirira amaboko inyuma bakubise igufwa ry'izuru ryavunitse ari gushoka amaraso umubiri wose nari umusore mutoya ndabireba ndavuga ngo ubuzima bwacu burangiriye ahangaha igibesha uyu nguyu afite amateka akomeye uyu afite amateka akomeye kayo mwarimu yanyuzemo n'abandi none muri uko kumedita numva imana itiwe indirimbo ku mutima wanjye amen haleluya iravuga ngo igikombe cyitwa baka yagihinduye amasoko y'imigisha ankura mu bwiza akanyinjiza mu bundi bwiza igikombe cyitwa baka yagihinduye amasoko y'imigisha ankura mu bwiza akanyinjiza mu bundi bwiza hari aho yankuye hari aho angejeje hari na kwanganisha hari aho yankuye hari aho angejeje hari naho angamisha hari aho yanduye umwami arawangejeje hari naho angamisha mwisi umwijima naziyumva niyongana nahahuriye n'umwami mwiza
ambwira ijambo ryiza rinkora ku mutima uko uko yavuze ninje tabaza rimurikira ibirenge byawe icyakurikiyeho nagukunze kera utarabaho wowowo zakuyoboresha inkoni y'ubugwaneza Misi umwijima naziyo njya niyongana Nahuriye n'umwami mwiza Ubuko yambwiye Ambwira ijambo ryiza rinkora ku mutima Ninjye tabaza rimurikira ibirenge byawe Amen Nagukunze kera utarabaho wo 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 zakuyoboresha inkoni y'ubugwaneza igikombe cyitwa baka yagihinduye amasoko y'imigisha ankura mu bwiza akanyinjiza ubundi bwiza igikombe cyitwa baka yagihinduye amasoko y'imigisha ankura mu bwiza akanyinjiza ubundi bwiza ubakano Ubwo nabonaga urupfu waraserutse nkamunyongera kubaho inkota y'umwanzi warayeguye urantabara Ubwo nabonaga urupfu waraserutse nkamunyongera kubaho inkota y'umwanzi warayeguye urantabara Ubwo nabonaga urupfu mwami waraserutse Unyongera kubaho inkota y'umwanzi twarayeguye Haraho yanguye harawangejeje harina Nimba hari aho Imana yagukuye bivuge Haraho yanguye Harawangejeje Harino Maranyoboye nazigera nyota oya oya azangezayo amfashukuboko umwamaranyoboye nazigera nyota oya oya azangezayo amfashukuboko Sukuboko umwamara nyoboye oya nazigera nyota azangeza yo ava sukuboko umwamara nyoboye muzira zanjye zose oya oya
azangezayo mumbaraga nyesu Jesus, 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 Jesus,
우리만의 기도하세요. 우리 사랑 보내내서 할렐루야!
ta movement ta epfu haruguru mukwiza kubera ko ari umukozi w'Imana neme umuririmbyi twemera dukunda bamwe muri twebwe wadufashe ukuboko aduheza mikrofoni papa kufa cyane iyo wayimba twaje gutandukana na GF muri Afurika y'Amajyepfo ariko ya mikrofoni wamahaye niyo yantuze Zambia niyi mpuzo uyu munsi ku meza ya masaha bihaye agaciro cyane kubona ukwiza apo umwanya kandi arongera kandi arambwira ati hey my guy ngwino kandi dusubire haha niho tangiriye ntimwabona ko nje hano none ndi pasiteri muzoza mushi wanje none imana imuha umugisha mukwiza dushima ubugufi turubaha amavuta y'imana kuriho kandi amavuta y'imana kuriho cyane nayo gusabura abandi niba worship leader utazi guhererana na mikorofone uzi kumenta hanyuma agaha abantu ubugari none dore karakumira nciye bugufi cyane none ndagira ngo mbasabe kuzambara amaboko yacu aka kanya kubeha igitambo cyane munsi tuyazamura igitambo ihere mu mutima cyane iyo ngiyo tuzamura amaboko yacu bari iyo migisha yose imana yakugiriye ugira impamvu yo kwishima ugira impamvu yo kwihimbaza ibare yiharure ni nyinshi erega niyo gutangaza ibare yiharure kandi wowe ubisubiremo ni nyinshi uzamura ibiganza byawe ubihe mu mitima mu mutima ubwire imana ngo mana ndagushima reka babihawe twongere tuyazamura ibiganza abe igitambo cyane munsi turagushima to me.
Amen. Papa Shaka.
uyu mugabo n'umugabo nkunda cyane ndibaza ko nshobora kuba naratangiye wenda kuririmba mbere yiwe no kuga abantu bazabikuza amen uyu ni senior mu kazi narinteye urwenya n'umugabo twubaha ibintu twadukora abandi birabatunze ariko si ku Imana yashatse ko bose batungwa nabyo kandi babikora ariko nanone ubonye ubikora uzaza ubimwubahira hari indirimbo z'uyu mugabo zatumye ijoro rica mu mihana y'abantu hari indirimbo z'uyu mugabo zatumye intambara zishira mu miryango hari indirimbo z'uyu mugabo zakijije indwara abantu bari barwaye hari indirimbo z'uyu mugabo ziririmbwa buri munsi abantu bakabona ubwiza bw'Imana rero iyo umurebye ukamureba nkashaka ndango twonganya nk'ibiro twembi turi abantu Imana yahaye bene yitaye nyine y'abantu batariye cyane batariye neza amen rero nishimiye kubana nawe hamwe n'umuvandimwe wiri wirazayicisha bugufi ariko uyu ni umuntu ukomeye cyane yaraje ngo agere hano tukaza tujuguma tukama turi kurasa ngo ngahafata amen imana ishimwe naramukurikiranaga aho yagiye hose nazangira ngo urucyankabona wiri nasanze iburaya nagira ngo urucyankabona wiri nasanze iburaya nagira ngo urucyankabona wiri nasanze iburaya ndavuga ngo imana niyo kwizerwa ikomeje kuturindira mu mihamagaro tukayikora uko dushohojwe nayo none rero hari indirimbo yashaka nkunda cyane nifuje ko tworirimbana amen n'indirimbo impora ku mutima agira nyinshi nkunda ariko iyi ngiyi iguma kuza ababishoboye tuze guhaguruka igitaramo kiracyakomeje Imana ishimwe cyane nari nabonye mwarimu yahagurutse ariko Imana ishimwe waruge kumpamagara Imana ishimwe none rero ndashimira Imana naje ku bwa James Imana imumugisha uko bivuze niko biri tweminsi tujya dusaza ibi biro mubona afite bimazeho imyaka 29 ibi biro mfite nibyo nyimazeho bijya bihinduka njya niyongera ikiro kimwe ngasubira kikamanuka ngasubira nkiyongera nuko sabwa ari kumwambonye konsere yo mu 2008 niyo Pastor Willy mubona ari wa Pastor niho namuhaye microphone yaje kunsaba ngo arimbe muri konsere y'2008 ndamubwira ati Pastor utogeye kandi yari Pastor yaravuye mu gakanisa kamwe kabaga kuri stade kitwa n'imbere y'Yerusalemu no ndamubwira nti abacu ndaza kubabaza nimba ushoboye kuririmba bazogwa microphone aravuga ati nyabu no kagira imana nanje nzoje muri concert muha microphone araririmba arabishobora ngo agere ino bamuha microphone James yama microphone ndagira kubera ko yamubonye muri jazz birashoboka no kubera ko ariho niho yamenyekaniye kuko nawe yagaza babwira ati muje kureba ya CD yashaka hari wa hantu mbaye ndirimba yarahagaze nk'inyuma none murebe birafite n'ukuri imana igikora ibitangaza iyubonye imana yaragukoresheje imirimo nk'iyi cyuwareka gushima imana njye nari nicaye hariya n'ukuri so kubabesha nari navuze ngo uku naririmbye kandi byarangiye kuko numvaga amerewe neza ariko kubera ko James yavuze ngo turimba niyo ndirimbo kandi na pastor yaziturimba paste imana igumukisha naje ndakubaha naje gawende ukosanga ari wowe uzosiga amafuta ya yandi yamwe yo mwihembe niyo nkunda dore ke twakaza turirimba tukavuga ngo niwe ungwanirira mwami ndetse peshwa mahoro Niwe ungwanirira
Moise. Irindirimo. Iwe ungwanirira. Awa. Urumunge rujo. Uwe po wake maisha ni mwangu. Na kwake mimi, na kwake mimi, na jina jisikia, huru, huru na tena, na pumzi, nafsi yangu. Mimi najisikia na kwake mimi najisikia na jisikia huru huru na tena na pumzi nafsi yangu imejaa furaha. Samura tu imana cha chwairo. Samura ikiganza cha weki. To samura tu imana cha chwairo. Hallelujah. Samura tu imana cha chwairo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hallelujah. Ijambo rimwe gusa. Gira twamaturirimba. Ari yawanditse ngo barua ya upendo. Jewe naraye mfashe igitabo. Navuze none ira concert tujamwo. Ya barua ya upendo turakora ibiki ariko nawe washuriwe nkashe no no tangira gushaka antu no sang barua ya upendo sangantu havuga ngo kuko imana yakunza bari mwisi ngo byatumye itanga umwana wayo wikinet ko muragasa ngo iriya rwandiko ni tracts tayizindi ntonda bagwira ibintu zararangi ibarwa nimwe gusa ibarwa nimwe gusa ni urukundo rw'Imana. Uzamara tu Imana atutwairo. Hallelujah! Hallelujah! Bwana safiwe. Amen. Aho ukuzugira ngo amuririmbe nti yabuze kwa bigenza. Kuvuga ngo nubwo inyasha zose ngo zocika wi. Ari kuzama Hosea arahirya. Ngo agacika wi. None yamavuga ngo abisi bose bakamaba. Abisi bose bakaba abandi. Ngo bakandika ibyurwo ruko. Uzukira ngo byoshira none wicaye wagira gute nimba imana aragukunza ko wicaye haguruka turirimbe zamura tu imana tsubero. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Hallelujah. Yesu yatukunze rimwe tabindi wewe gusa ni wigira nabi kazi yako twebwe jewe ko ndakubwira ngo ibibiro mfite uzura ngo niki gitumye nkibifite wewe zaranze kwitamareje yatamareje menge no yakora areje uzura ngo niki nuko twakora imana mukuri no mumuka turahiririmbira turatarama furi full stop tuzosaza kandi ko ndarwanya usaza ko ndaburwanya kakunje ko kurwanya bazarene sa twagi papa we rock rock ni wa ungwanirira ni wa ungwanirira nawe ntsembe kwa mahoro nawe
Izina ryawe Yesu numunara muremure abakiranutsi duhungiramo utinye inshuti yanjye Imana iri kumwe nawe iza kurindisha ukuboko kwayo Izina rya Yesu numunara muremure abakiranutsi bahungiramo dushinye inshuti yanjye Imana iri kumwe nawe iza kurindisha ukuboko kwayo gakwiringiye Kirugoba kuko dikumwe nawe Yesu umva nugomba bazwa cyane nibibazo byitsi siko ureshereza kwese ndakwiringiye haleluya ndakwiringiye
umugisha deshemeshwa amahoro umuga umuga rujuta kira iyo ugoririra ikarindiza sibise nimba nokomeje kuririmbira imana ntabyo ndamenye niyo mbamvu imana none yagize ute ipesi bibi zanje shoboye kugira ngo bizongeze mu bwami bwa data none rero wewe wabishoboye kandi ukaburi mu mana ube kubikira nushaka kugira umutwe ucyo erega kuramya imana ni kuba mjosho sokwa flexible papa nukwa flexible una relax kwa kundi twagasumba muri prison se twaratashe twavuye muri prison tugiye kuzibyinira twagiye pa mureka kavuyo mwembe twagiye amazi ari yo Tugende bacya twese 1 2 3 go tiki beat kiti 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 tiki beat ah ata ata 1 2 3 Ora kumbesa Ramusabule utya ngusa Hakuna Mungu kama wewe Bwana Hakuna Mungu kama wewe Jehova wa milele Hakuna Mungu wa milele Hakuna wewe Yeah. Wa milele. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Papa
mukanyaga shetani leho tuta mukanyaga shetani leho pawe pawe za pawe tuta mukanyaga shetani leho tuta mukanyaga shetani leho pawe pawe. Oh, I'm a shimmy shitter, man.